byatangiye ku munsi w'ejo hashize bwo hari kuwa gatatu ubwo abakozi bagera mu 9 bakorera uruganda rwa C&D ikora imyenda ruherereye imasoro ngo baje gufatwa n'indwara nyuma yaho bariye ibiryo bihumanye bari bagaburiwe n'ubuyobozi bw'uru ruganda gusa byaje kuzamba kuri uyu wa kane ubwo abagera ku 179 bose bafatwaga bakajyanwa ku bitaro bitandukanye. Aba baturage basobanura byinshi ku buryo ki iyi ndwara yaje kubafata ndetse n'icyo bakeka ko cyaba cyabiteye. Twariye nyine amafunguro ya saa sita turya inyama nizo batugeneye nyine n'ibindi byose dusanzwe turya mu buzima bwacu dusanzwe mu kazi, ariko nyine byaje kudutungura twumvise ko bamwe batangiye gutaha bumva bataka mu nda babaribwa byatari bituma bikomeye banacibwamo nyine urumva nyine n'umuntu baribwe bitameze neza bashwe ndibwa mu nda bika byatari nyine no kudiyara bijya ni ibiryo n'inyamejo twari inyama z'inka ntabwo tuzi inyama zari zo baziduhaje saa 11 ni ibiryo biraho nyine batuganije binyuranye ngo badutekeye neza mu munsi mukuru munda kurya mu kiziba kindi yara kwirukanka ukaruka byose n'abari gucira amaraso. Marcel Colette w'amahoro umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Rubungo yatangarije BTN TV ko ibimenyetso aba barwayi bagaragazaga harimo kudiyara, kuribwa cyane munda, kuruka amaraso ndetse n'ibindi, ndetse anavuga ko batangiye kubitaho. Ibipimo kugeza ubu ntabwo ibisubizo byabyo biraboneka ko baje ari benshi kubapimira rimwe ntabwo byari bworohe, ariko ibimenyetso baje bahuriyeho benshi muri bo bari bafite kubabara mu nda, harimo n'abariraga babara mu nda, hanyuma harimo n'abarukaga n'abandi benshi bari bafite gucibwamo. Umwari Pauline umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo agaruka kuri iki kibazo ndetse anavuga ko nk'ubuyobozi bagerageje gutabarira hafi dore ko imodoka zagiye zikura aba barwayi aho bari barwariye babazana kwa muganga ari akarere kazitanze, ndetse anavuga ko hagiye gukomeza gukorwa igenzurwa nk'uko byari bisanzwe kubatekera abantu benshi ibijyanye n'amafunguro. Kimara kubimenya ko hari abantu barimo kuribwa mu nda twahise tuza ku ruganda tureba ikibazo gihari, ubwo twasanze bafite uko mu nda baribwaga tubafasha kugera kwa muganga mu buryo bwihuse. Hageze rero mu buryo butandukanye bitaweho bafashijwe abenshi banakize n'utarakira neza, ariko abaganga barimo kutubwira ko nta kibazo mu kanya kariko kose bashobora gutaha. Ko batubwiye ko ejo rwose ngo bari babatekeye akaboga n'inyama bakeka ko arizo wenda zatumye haraba umubiri wabo utabyakiriye neza, kuko ruriya ruganda rufite abakozi barenga 4,500 muri bo abagize ikibazo cyo kuribwa mu nda na kugeza aka kanya ndumva twari dufite bari 179 nibo bagaragaye ko bariwe mu nda kuvesha, ko abenshi bamaze gukira bahawe imiti yabugenewe. Abaganga baratubwira ko ari ibiryo nyine byabateye mu nda. Ubugenzuzi bwo ni ngombwa buhoraho iteka ryose ku bantu batekera abantu, yaba amahoteli, amaresitora, ahantu hose hatekerwa ibyo kurya tuhabuze ubugenzuzi gutya. Ubuyobozi bw'uru ruganda rwo buvuga ko n'ubusanzwe abari basanzwe babatekera aribo bari babatekeye, gusa bagitegereje ikiva mu iperereza kugira ngo bamenye icyaba cyateye ibi byose. Ubwo BTN TV yavaga kuri iki kigo nderabuzima cya Rubungo bamwe mu barwayi bari batangiye kuvurwa ndetse banorohewe dore ko imodoka n'undi zari zikiza kubatwara ngo zibasubize aho zabakuye. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kurwanya malaria bihere kuri njye. Iyi ni insanganyamatsiko y'umunsi mpuzamahanga wo kurwanya malaria mu mwaka w'2023. Uyu munsi ku rwego rw'igihugu wizihirijwe mu murenge wa Bukure mu karere ka Gicumbi. Uyu murenge ni umurenge wa gatandatu mu gihugu ukigaragaramo malaria nyinshi. Gusa bamwe mu baturage bavuga ko nubwo bayirwara ariko itakibazahaza nk'uko yabazahazaga mbere. Kuri ubu ngubu ngo begerejwe abajyanama b'ubuzima babasha kubitaho umunsi ku munsi nk'uko babitangaza. Uko ngerageza kuyirinda yungute indara mu nzitiramibu nzi ibinogo hafi y'urugo, kandi nkagerageza no gukinga amadirishya bwinshi. Ingaruka nari mfite nuko nari ntwite, icyo gihe njya kwa muganga baramfasha bampa imiti ndakira. Ingamba twafashe ubu ngubu ni uko
dusiba ibinogo bitwegereye tugaharura ibigunda biri ku rugo tukara mu nzitiramibu n'imiryango yacu yose kugira umuryango bigira inuza imbagamizo zo gusubiza umuryango inyuma kuko turarwara tugasuba inyuma ugasanga umuntu biramwangije twatangiye nk'abajyanama b'ubuzima babenome bavura tubona malaria kenshi izahaza abantu mu midugudu dutuyemo ariko aho tumaze kugiraho tugatangira tukavura malaria tuno yaragabanutse nta bantu bakizahazwa na malaria nta n'abantu bakirembera mu rugo kuko iyo muturage kubera ibiganiro tuba twarabahaye mu manama no mu bindi bikorwa bya leta duhuriramo turabaganiriza tukababwira ibimenyetso bya malaria barabimenye bigatuma rero yagize nk'umuriro akumva agize umuriro mwinshi ahitaza kumujyanama nuko yatugeraho natwe tukamufasha tukamufatira tukareba umuriro twamara kumupima umuriro ubwo ngubwo hari umuriro tugenderaho bitewe na dogere tubonye hanyuma tukahita tumukorera tederi. Theogene Bayingana ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uwo murenge wa Bukure agaruka ku mpamvu malaria ikomeza kwiganza muri uyu murenge ndetse n'ingamba bafashe akaba nk'uko navuze rero umurenge w'ibiryo cy'amazi kugaragara mu cyo cy'indwara malaria kugeza ubu bareka tubwira ko ku rwego rw'igihugu ari umurenge wa gatandatu nyuma y'indi mirenge igaragaramo malaria ku mwanya wa hafi cyane mu ngamba zihari by'umwihariko ku bufatanye n'ubukangurambaga by'umwihariko na RBC n'imiryango bafatanya harimo Profam ya Soferwa na Rwanda NGOs Forum tuzi dukora ubukangurambaga kugira ngo turebe icyorezo cyangwa kimwe indwara yagabanuka muri rusange n'uyu munsi hamwe n'ibiganiro byanyuzeho by'abayobozi banyuranye ni umwanya mwiza tubona ko budufashe kugira ngo indwara kuko dufite ifatira ingamba ibibanduke nk'uko ihagarare nk'uko gihugu isambatsiko y'umwaka ibigaragaza Dr. Hakizimana umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ariko ku buryo bw'umwihariko akaba ashinzwe ibijyanye no kwirinda malaria barwanya imibu ndetse n'ibindi bibazo byose bishobora gutuma umuntu yandura malaria ngira ngo niyo mpamvu mwabonye ko mbere ikibazo cy'indwara wasangaga ikibazo cya Minisiteri y'Ubuzima ariko mwabonye ko dufatanya n'inzego zose inzego z'umutekano ndetse n'inzego za Minisiteri ishinzwe uburezi tunafatanya na Minisiteri ishinzwe ubuhinzi abo bose turazi ko birashoboka kandi abenshi bagiye bafatwa ariyo mpamvu rero tugira ngo tunafatanye dukore ubukangurambaga niba leta yatanze amadolari 5 ku nzitiramibu ikayigwa kugira ngo ikurinde ntabwo ari ngombwa yuko ujya kuyikoresha mu kubaka utuzu tw'inkoko mu kujya kuroba ariko icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko ariyo mpamvu dufatanye n'inzego z'umutekano kugira ngo dufatanye icyo cyayo byaha tubihashye nubwo imibare igaragazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC igaragaza ko malaria yagabanutse hafi 85% gusa kigaragara bamwe mu baturage bagenda bazahazwa na malaria aribyo iki kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kivuga ko ingamba n'ubundi zo kurwanya malaria zikomeza gukazwa hirya no hino mu gihugu haterwa imiti yica imibu ndetse hatemwa ibihuru akenshi byororokeramo iyi mibu itera malaria ndetse n'ibindi ngende Jehami iradukunda mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda aba baturage bavuga ko ubusanzwe kwibwa nijoro babimenyereye ariko kuri uyu munsi ku isaha y'isasaba abaturage batuye mu murenge wa Gatenga akagari ka Karambo bavuga ko baje gutungurwa n'uko ibisambo byaje kubatera ku manywa y'ihangu bikica inzugi bigatwara amateleviziyo imashini ndetse n'amafaranga nk'uko babigarukaho nagiye kujya mu mwana ku ishuri mvuyeyo nkomanze urugogirwa ku marembo nsanga urakinda rukingiyemo imbere nsanze rukingiyemo imbere nzamuka hano haruguru kubera ari hagufiya ndebye nsanga imiryango yose irafunguye ubwo nibwo nasenyeka ko batwibye ubwo maze kubibona mpita nsimbuka hano ngo hano mu gipangu ndebye mbona batwibye nibwo kwitamo amagarada ari masaa 7 n'igice batwibye televiziyo radiyo n'amafaranga menshi kwiba imyenda ya dada ya kositimu bayitwaye ni byinshi cyane batwaye
nkabye byatubabaje bikabije cyane. Niba umuntu ari yarabitse n'amafaranga wenda avuga ati ndateganya kugura ikibanza, urumva uko bayatwaye ni ikibazo gikomeye cyane. Ngiye kuvuga ngiye batwaye 120,000, batwaye n'inkweto z'abana, bari batwaye na televiziyo, ariko televiziyo yo twabashije kwibonera ihishe mu rutoki. Ariko aba baturanyi banjye bo babatwaye amafaranga 180,000 kandi bateganyaga kuzaguramo ikibanza. Ngewe ni nk'300,000. Ndi mu kazi, nahamagara avuye kugemurira umwana ku ishuri, asanga nyine batwibye nk'ari nko mu masaha 7:40. Nibwo nahise nza ngeze hano Mr. Nsanga, kuko hari abantu bishe urugi, bicuru inzugi z'ibyumba n'iz'abaturanyi, batwara amateleviziyo, radiyo n'imyenda ariko y'igitsina gabo, amakostimu n'amashati n'inkweto nyine z'abagabo, n'amafaranga yari ari mu nzu 180,000 twateganyaga kuzajya kwishyura ikibanza ikabuga. Amafaranga bayakuye hano muri tiriwari, yari hano mu cyumba muri tiriwari ucara n'urugi, bishe deja rero rwo ku muryango banyije baza bicana urwa hano, kubera ko hari hepfo aho hadafungwa, aho bateruyemo za nkweto kuko atari yafunze. Aha ngaha hariho binjiyemo bakora bakikimura tiriwari, abariho bagira bakomeza bifuza ko urutoki ruri muri aka gace rwatemwa kuko ari rwo rutiza umurindi ibi bisambo bamara gucunga neza bakishora mu ngo z'abaturage ku manywa y'ihangu. Rero ni ukuvuga ngo si ubwa mbere wenda biba bibaye hano wenda cyangwa se iki, ariko gusa inzego z'umutekano zadufasha zikajya zikora kontrole wenda zica mu makaritsiye rimwe na rimwe gutyo wenda zikareba ko zagera. Twebwe turifuza ko abashinzwe umutekano badufasha mu by'ukuri nk'indara zirimo zitagira icyo zikora bakazigenzura, bakajya banaca no mu makaritsiye, urumva mu masaha ya 7:00-8:00 izo saha ari za saha abantu bamwe basa nk'aho bagiye mu mazu. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwo muri aka gace n'ibyadukundira, gusa muri uyu murenge wa Gatenga hakomeje kugaragara insoresore ngo biyise abaparakomando bagenda ari hagati y'icumi ndetse na 15. Ibyo abaturage bavuga ko izi insoresore zikomeza kugenda zibahohotera mu masaha y'ijoro, gusa ubwoba bukaba bukomeje kuba bwinshi ubwo basigaye baza ku manywa y'ihangu, ariho bahera basaba aba banyirondo baza kwitara kuzajya bagera no hirya hataba amatara, kuko ariho ibi bisamba kenshi biba byihishe. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.